En début d'après-midi de ce 6 janvier 2023, un gros porteur de forces aériennes turques atterrit à l'aéroport international de Goma. C'est dans le cadre de la collaboration congolo-turque. Le président de la Turquie, son Excellence Recep Tayyip Erdogan, trouve une bonne manière de dire non à l'agression de la République démocratique du Congo en dotant les forces armées de la RDC du matériel militaire très moderne. C'est pour améliorer les conditions des soldats loyalistes sur les lignes de front. Le commandant d'Algique, représentant personnel du président turc, les a remis au gouverneur de la province du Nord Kivu. C'est dans un cadre de don que nous aimerions vous remettre ce papier pour formaliser cette remise. Au nom du commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de toute la hiérarchie militaire, le lieutenant-général Constant Dumas Kongwa, gouverneur de la province du Nord Kivu, a réceptionné cette donation. Au nom du gouvernement congolais, au nom du ministre de la Défense nationale, et nous remercions en leur nom le gouvernement turc, son Excellence Erdogan, pour ses dons. À son homologue, le président de la République du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi. Et en leur nom, nous recevons avec beaucoup de joie au moment où nos unités au front en ont grandement besoin. Nous comptons sur cette coopération que nous croyons dans l'avenir, ça va produire encore beaucoup de fruits pour les biens de nos deux peuples, donc les Turcs et les RD Congolais. Il l'a remis à son tour au commandant. Troisième zone défense, représentée ici par son adjoint en charge des opérations et renseignements. Nous ne faisons que remercier au commandant suprême des forces armées de la République démocratique du Congo et de la police nationale congolaise, à travers son représentant légal dans la province du Nord Kivu, aux efforts consentis qui est en train de se donner pour améliorer tant soit peu son armée. Le matériel que vous nous donnez, je pense, ça va nous soulager beaucoup au front. Tenez. Ce don est inscrit dans le cadre de la levée de la mesure de notification qui pesait sur la RDC au Conseil de sécurité de l'ONU, fruit de la diplomatie offensive du président Félix-Antoine Tshisekedi suite à la guerre par procuration rwandaise faite à son pays, la RDC. Repoussé de quelques heures, le passage de témoins a finalement eu lieu ce vendredi dans le camp militaire de Roumane-Gabo. Située à 40 km de Goma, la localité était tombée aux mains des rebelles du M23 en novembre dernier, en quelques heures à peine. La voilà désormais sous contrôle de la Force régionale d'Afrique de l'Est, composée notamment de soldats kényans et ougandais. Cette force a se déployée au-delà de Goma, dans les environs de Kibati, et s'en est suivi le début du processus de retrait. C'est chaque semaine ou deux semaines nous sommes en activité. Il y a deux semaines, le M23 s'est retiré du village de Kibumba, considéré comme la ligne de front la plus proche de la grande ville de Goma. Un désengagement réclamé par les chefs d'État d'Afrique de l'Est lors d'un sommet organisé fin novembre en Angola, mais pas encore synonyme de paix totale. On nous a demandé de cesser le feu. Comme d'habitude, nous avions cessé le feu, unilatéralement. On nous a demandé de nous retirer. Nous sommes en train de nous retirer. C'est que vous pouvez aussi témoigner. Mais cela ne dit pas qu'on va nous attaquer, on va nous malmener, on va tuer nos mamans, nos frères, nos petites sœurs et croiser le bras. Les habitants, eux, se réjouissent. Beaucoup avaient dû fuir leur domicile pour échapper au combat. Pour les autres, le quotidien était devenu trop pesant. Je suis très content de voir le M23 se retirer, car depuis qu'ils sont ici, nous souffrons beaucoup. Nous récoltons nos marchandises, oui, mais nous ne pouvons plus les emmener vers Goma, car toutes les routes sont fermées. Nous n'avons donc pas d'autre choix que de vendre nos produits localement à bas prix, juste pour gagner un peu d'argent. Les rebelles ont également promis de se retirer de la localité de Kishishe, là où les Nations Unies ont recensé le massacre d'une centaine de civils en novembre.
L'armée congolaise, de son côté, accuse le M23 de renforcer ses positions à l'ouest de Goma vers le territoire de Masisi et qualifie ce retrait comme le précédent de l'heure. La divune uyu munsi turi ku wa gatandatu tariki 7 z'ukwezi kwa mbere umwaka 2023 tukaba twinjiye mu studio za radio mu turi kumwe na Gana Jack Balak n'abamwe twumva ngo musuhuze abakunzi ba radio umwe musuhuze abanyarwanda bose muri rusange murakoze bwana François kandi ndabasuhuza mwese kandi nongere ngushimire kuba wantumiye nanone muri ikiganiro cya kuri radio bumwe nsubuze n'abari buze kudukurikira kuri za media zisanzwe yaba YouTube, Twitter cyangwa se Facebook. Ndabashimira cyane kuba turi kumwe nawe muri uyu mugoroba. Urakoze bwana François. Murakoze cyane reka rwose nongere mbashimire kuba mwashoboye kuboneka kuri uno kuri uyu munsi. Kabangira ngo tuganire ku bintu bibiri kandi n'ubundi nanone ingingo nimwe ni mu tekano mu karere muri geopolitique bihagaze gute tukomeje kubona byaramutse bivugwa aho bayemo kutwereka ko M23 RDF ngo yashubije rumangabo ariko muzindi mu bindi bice mirwanda igakomeza muhaba muri za Masisi haba mu bice bindi bya Rucuro ya majyaruguru ashyira uburengerazuba turavuga muri za Ishasha hariya imirwanira komeje tukaba twibaza iri kino mico rya RDF na M23 cyo rishaka kuvuga kuko ba kino umukino ngo batanze hano ariko bafunguye izindi front cyangwa bagiye kukomeza cyangwa kuranforsa izindi front line zindi kintu cyo kaba ari ikibazo turibuze kuganiraho. Turagaruka no kuri imfashanyo twabonye igihugu cya Turukiya cyashyikirikije igihugu cya Congo. Twakomeje kwivuga ko impande zombi zirimo kwitegura intambara, igihugu cya Congo kirimo kwitegura kwivuna umwanzi cyangwa se guhashya umwanzi wafashe ibice bimwe na bimwe bya Congo. Ariko twabonye ko na Kagame yavuze ngo arimo aravuguta umuti ukibaza umuti arimo kuvuguta icyo ashaka kumarisha ariko bikaba byagaragaye ko iyo igihugu cya Turukiya cyagejeje mu maboko ibikoresho bikomeye kandi bigezweho igisirikare cya Congo aho indege rutura iri mu bwoko bwa Airbus ni ukuvuga ni indege zikorera ibintu byinshi kandi biremereye bigaragara na nkeya cyane ziriya ndege zakozwe zitarenze 6 ndakeka ni indege zikomeye cyane tubikifite zageje ibikoresho bikomeye hariya igoma akaba ari ikintu kigaragaza ko ibihugu byose kuva Ufaransa bwasaba ko Congo ivanirwaho ambargo ibihugu byari byarifashe gufasha Congo mu rugamba irimo rwo guhangana n'igihugu cy'u Rwanda cyateye Congo tujye tubivuga gutyo kuko nta wundi mwanzi wavuye hanze ni RDF muri Amburera ya M23. None bwana Jack Back nagira ngo dutangire kw'iki kintu cya Rumangabo. Baratanga Rumangabo ariko bagafungura izindi front za Ishasha hariya mu bice bya bwiza intambara zigakomeza biyoza amasisi mu by'ukuri tukabona ko intambara zigikomejemo. Bigaragara ko bava hamwe cyangwa baba pretendinga ko bavuye hamwe ariko mu by'ukuri ari ukugira ngo bajye kuramfoza cyangwa gufungura izindi front. Ni iki mwabitubwiraho ko tubona ko harimo umukino tubona ko mu by'ukuri nta kigaragara kirimo kubona kidasanzwe uretse kuba barimo bakina ikarita yo kugira ngo barebe uburyo babarangaza communauté internationale cyangwa se memu n'igihugu cya Congo. Murakoze bwana François kandi nongere mbashimire kuba mumpaye ijambo. Rumangabo iri gutangwa na M23 bayisubiza mu maboko ya FARDC cyangwa se ya zirangabo zo muri EAC. Ariko nkuko tubizi Kagame yavuze yuko ashaka kwereka Congo ko azi kurwana intambara kandi yuko arimo kuvuguta umuti kinyarwanda
ayo magambo uko ari abiri yonyine ashobora gusobanura impamvu M23 iri kuva mu mpande zimwe isubira mu zindi kandi ikomeza intambara ariko intambara uri kuvuga bwana François ya M23 ni intambara y'ubwicanyi intambara yo kubana abaturage mu bice byabo ni intambara iri kuzana ikibazo cy'amuko muri karakarere intambara iri guteza ibibazo muri karakarere ka nta mutekano uri kugaruka vuba kubera M23 kina none nuko bwana François M23 nkuko tubizi ni RDF kandi RDF maze imyaka myinshi cyane nta kintu kinikora nta kindi kintu izo gukora atari kuzana ibibazo no kugabanya umutekano mu karere kare ya kibiyaga bigari byo muri Afrika. No kuvuga yuko M23 izareka kurwana vuba kugira ngo umutekano ugaruke muri kara karere ntabwo bizakorwa Kongo idashizemo ingufu yo kugira ngo ishubure kumetriza M23 n'abasponsor babo aho bose bari akabari niyo mpamvu ubona guverinoma ya Kinshasa yageze aho isaba inkunga mu bindi bihugu notarama nk'ibihugu bya Turkey nkuko wabibonye muri za image ufite hari ibikoresho by'ubusirikare byageze igoma bije kugira ngo biranforce ntuza armée congolaise uzuko armée congolaise yari iri muri embargo ntabwo ashobora kugura ibikoresho by'abasirikare nkuko yabyifuzaga ariko kuva iyo ntuza y'abaleve iyo embargo y'abaleve Congo iri kugenda gahoro gahoro igira ibikoresho bishobora kuyimarira kamaro surtout mu byerekanye kugarura umutekano muri karakarere rero akaba ari yo evolution ubu ngubu dufite hariya muri Nord Kivu tukaba turi ku observe yuko M23 idashaka kureka indwano ariko ntabwo kuba idashaka kureka indwano ibyo turabizi kandi turi kubyitegura kugira ngo tuzarebe ukuntu yaba ari abaturage bo muri karakarere bashobora kumvisha M23 yuko amahoro ari ikintu ngombwa kandi amahoro akenewe muri karakarere kandi tukabona yuko na guverinoma ya Kinshasa ibishigikiye kugira ngo amahoro agaruke muri karakarere bwana François tumaze imyaka irenga 30 karakarere kari mu ntambara hari abana bavutse batoya barangiza amashuri barangiza université batazi icyo amahoro bishaka kuvuga ariko bikaba byaratewe nuko kuva igihe Paul Kagame yafata ubutegetsi mu Rwanda Kigali amahoro ntiyongeye kugaruka muri karakarere rero ubu rero tukaba twiyemeje twese yabara abaturage yaba ari na guverinoma zimwe na zimwe z'ibihugu zo muri karakarere yuko twiyemeje yuko umutekano ugomba kugaruka muri karakarere rero hari ibihugu bimwe na bimwe byemeje ko bishobora kudufasha mu kugarura amahoro muri karakarere rero aho Turkey ni muri ibyo bihugu kabona donc ibikoresho yatangiye kuzana muri Congo kandi nkabambira M23 ko ubu ngubu activities zazo ziri mu marembera ntago bishobora gukomeza gutyo bwana François ntago dushobora gukomeza tupfa nk'ibimonyo ntago dushobora gukomeza twemera akatemerwa ntago dushobora kwemerwa kukwemera yuko umuntu umwe yateza ibibazo nka biriya bingana kuriya abantu bagapfa bangana kuriya muri karakarere bwana François nakubwiye ejo bundi muri cya kiganiro twagiranye ubushize nkubwira yuko Paul Kagame yabaye champion muri za conception za genocide akaba ashaka buri gihe gukoresha ubwoko bw'abatutsi kugira ngo abone icyashara akomeze gukora imigambi ye nkuko yahoze ayikora kandi agashira ubwoko bw'abatutsi yaba bwo muri Congo cyangwa se mu Rwanda akabushira toujours en danger ariko akaba ari we toujours qui tire les dividendes yiyo ntuza y'ibyo bibazo byose byo muri karakarere rero bwana François nkuko ubizi twarabyemeje ko nta yindi genocide izongera kuba muri karakarere yaba ari genocide y'abahutu cyangwa y'abatutsi nta genocide nimwe tuzongera
kuba muri karakare kandi aho tuzongera kugwa mu mutego w'umwanzi mutego w'umwanzi twarawumenye kandi ubu ngubu turi kumwobserva mouvement zose ashaka cyangwa se za astuces cyangwa za tactics zose ari gukoresha kugira ngo genocide nanone ikorwe muri karakarere akoreshe touche gouvernement ya Congo kugira ngo ishobore kugwa muri umutego izo astuces zose nizo manœuvres zose zarakunanirwa zaramunaniwe kandi nawe ubwe ari kubibona ko bitagishoboka ariko kubera ko atari umuntu wumva ari umuntu ubushaka gukora ibyo we ashaka aracyakomeza muri ubwo buryo ariko ubwo buryo ntabwo buzongera gushoboka kubera ko ubu ngubu twese turi maso turi kureba turi kurwanya izo metode kandi ntabazongera kuzanamo iyo esprit y'urwangano hagati ya moko muri karakarere nuko rero nasobanura mu magambo makeya ikibazo maze kumbaza murakoze bwana se bwana François ngusubije ijambo urakoze cyane bwana Jacques Balaki hano nshobora kugaruka no kubaza nti Turukiya kugeza ibikoresho bya gisirikare kuri guverineri wa Nord Kivu bishatse kuvuga iki kuko iyi ni message is strong message strong kugatsiko message strong kuri monde ancien kubona twabonye na cyagihe nubundi abashinwa nabo hari ibyo bazanye ariko kubona Turukiya ije mu bibintu tuzi ko byatanze umusaruro muri cyagihe cy'abatigre muri Ethiopia ngo bari basumbirije murwa mukuru Addis Abeba twabonye ko ikwesho byo biva muri Turukiya bya gisirikare rwose byakoze akazi gakomeye cyane ariko nkaba navuga ngo iyi timing ishatse kuvuga iki iratanga irihe somo ki kuri RDF nongera nakubaza nti ku ngabo za Congo bishatse kuvuga iki byumvikana ko bo morale igomba kuzambuka kubera ko nkurikije uko umuzigo umeze babazaniye ni umuzigo utanga icyizere kuko nabonye rwose n'uriya meye uriya guverineri wa Nord Kivu yavuze ati abana ku rugamba bayibuze kuza kuba bacuranga bacuranga inanga neza byerekana ko babazaniye ibikoresho bimwe byaburaga bimwe uri uyobora one yavugaga ngo M23 mfite ibikoresho kurusha ngo na MONUSCO na Congo ukabona ko mu by'ukuri Congo ntabwo yabuze ubushobozi ahubwo bari barayiboheye amaboko inyuma Congo ahubwo urabona ko n'umukobwa urimo kurambagizwa n'uwo ari we wese kandi bigaragara ko rwose amahirwe make kuri RDF cyane cyane ko birimo kwigaragaza ariko kuba baje kuyigwisha igome hafi y'u Rwanda abantu muna confidence irengeje biragaragara ko wa mugabo urimo kuvuga ko avuga utumuti bamurungurutse bagasanga ntacyo yibitse uretse iterabwoba bwana François Kagame yaba ari kuvuga utuburozi bwe ariko Congo nayo uri kwitegura kugira ngo irwane intambara izashobora kulibera igice cy'igihugu cya Congo kihariya muri est ya Congo igice kimaze imyaka myinshi kiri mu ntambara intambara yatewe n'u Rwanda akaba u Rwanda rwa rumeze nkaho ari rwo ruri seul maître dans la zone akaribo bari bafite ubwo burenganzira bwo gukora ibyo bashaka bwo kuzana intambara bashaka bagaterwa Congo uko bayishaka bakayikoramo ibyo bashaka ariko presence ya bire bikoresha uru kubona byaba biri muri kuva muri Turkey bya pemporte igihugu biri kuvamo bishaka kuvuga yuko Congo iri kwitegura kwidefenda bwana François iyo umaze igihe uri maltraité ubwira umuntu niyumve ukamumbisha mu buryo bwose bushoboka kugira ngo arekeraho bwana François ubwikanye buri muri karakarere nta handi hantu bwigeze buba ahundi muntu wize wica kurusha Paul Kagame abaturage barimo barapfa nk'ibimunyu abaturage bavuye mu byabo abaturage bamerewe nabi ariko buri munsi ukumva umuntu mu kanwa ke nta yindi langage afite ari langage intambara
rero Congo iyemeje yuko nimba ari langage y'intambara yumva ni nayo langage bagomba kumusubirizamo iyo langage rero iri exprimé par ziriya za evenements zose uri kubona z'ibikoresho by'abasirikare biri kugera muri karakarere surtout igoma na hariya ikinchaso Congo rero kaba yiyemeje yuko igomba kurangiza kira kibazo igomba kugikemura ikaba iri kwiha de moyen yo kugira ngo ishobore kubigeraho niba ari wa muntu ukundi ntambara ni ntambara izamurangiza bwana François Dawu ya moto ni moto jo kusema tuko na jipreparer mzuri sana tuko ready tena haitakuwa saa mbele ile mvita itakuwa mvita kulibere Kongo yote itakuwa mvita kulibere population yote ya Goma itakuwa mvita ya kulibere peuple congolais na peuple rwandais donc sema chebote tu retrouver liberté tukuya kanayo mbele tu retrouver ile liberté ukikuye tutsi kuye butu kuye toa kuye kama nande na ushe botu kubantu tuko na droit à la vie. Arichimo. Njo ili mvita sasa tunataka kwanza leo hii tuko na jipreparer leo hii juu ikuye mvita ya liberation ya liberation ya peuple ya este ya liberation ya peuple congolais na peuple rwandais juu iko na tuwa sana we amavuga ati abahungu banyu bashiki banyu bazi kuvuga utumuti bagiye kuvuga utumuti bagiye kugira gute uri muri ibaza eske ayimareba okay wenda batumureke ari amakamandazi yose yo mu Rwanda ayimareba uburyo Kongo irimo yitegura urugamba niyo nimbyenye nibyo nibaza Felix yarababwiye ati mu kwa gatatu gukongizongera gutera Kongo hazaba harimo nubwiyahuzi we kagamuza wiyahura umugabo bisa nkaho yumvaga ko bidashoboka ariko abantu bose baratunguwe nubwo nge ntigeze mutera icyizere Felix numvaga ko ibyarimo avuga abafite ntago pfa kuvuga ibintu ariko yarageze kuri nibavuga ati on doit se libérer du président comme Paul Kagame ni ikintu gikomeye cyane yavuze buriya kumva ni mu president akivuga nuko Kagame amugeza ahantu ariko akaba ari aho ngaho mundake ngo yemara vuruga umuti turabunza umuti wa kinyarwanda nyine nayo marozi iwe nubwicanye bwiwe butunguranye cyangwa bugize gute hatwakwibaza ngo dukurikije uburyo aho Kongo ivuye imitego bayiteze uburyo yayivanyemo uburyo yashatse kubateganije genocide kubona ko bitarimo gukunda kongomani barakurikira ibiganiro tuba dukora byose bisigaye binantera n'akanyabugabo iyo mfunguye shano z'ikinca asa nkabona bashyizemo ibiganiro byacu bimwe na bimwe barimo barabyumva bantu bari basobanuriye byerekana ko barangije kubona ko ikibazo cya Kigali cyamaze kumvikana n'umuti wacyo ahubwo nibo bawufite barimo banabuzana urimo kuvuga ngo yamaravuga utumuti nibyo nababwiragejo bindi ni Kongo na ahubwo ni irimo kuvuga utumuti kuko nigomba kugara umutekano mu karere aha twakwibaza ngo abayobozi b'ingabo b'u Rwanda baba ari impumyi kugeza ubwo Kagame azabageza azabajyana muri abattoire nge nzabyita ku rugamba barimo binjiramo ni ukwijyana muri abattoire nk'intama cyangwa inka cyangwa ingurube niko nzabyita kurebye uburyo bakongomani bapatrioti uburyo barimo bipanga barimo bamena urugamba rwabo Kagame yamara agendesha abana benshi cyane ejo nejo bundi nibitangira turabiza azagira perte nyinshi cyane wari aho ngaho mu ndaki yakinisha umwuzukuru ngo arimo aravuga umute bwana François uyu mwana yatese igihe kirekire agateta kumva yasaba ikintu nyina yakakimuha yasaba si ikintu ni ukuri yamera uriya Paul Kagame ubona ni umutesi ni umuntu by the way ikintu kiri gutuma ibintu bikomeza ni arrogance afite arrogance
afite arrogance ntabwo nzi niba hari n'ikintu ku isi gishobora kwemera iyo arrogance. Iyo arrogance iteye ivuye he? Ivuye muri iyo ntuza ubwo butesi. Amaze imyaka agira gutya bakagira gutya yavuga ikintu baka akica ntagira umuntu ugira. Amahanga yose bari kubona ukuntu ari kwica ari kwandeva abantu ari kukubita abantu muri za hagitangira muri za conseil de gouvernement akakubita gatuka abantu ariko bwana François nimwe abanyarwanda mwa muri iki gihe cyose cyo kumera gutyo education afite ya politique ni héritage y'abanyarwanda kora ko vous l'avez laissé trop longtemps kugira ngo amere kuri ariko iyo umuntu yumva yuko ibyo akora iwe akumva yuko ashobora kubikora ahandi hose akaba yarabone yaraboneye Kongo bwana François tumaze imyaka myinshi tubivuga yuko le Congo izagira imwumvishe yuko comportement atari comportement nziza kandi izabihagarika biriya byose ubu ngubu atari kubyira abanyarwanda heureusement que mu Rwanda ubu ngubu hari des possibilités yuko abanyarwanda bashobora kugera ku makuru buriya barabona ukuntu Kongo iri kwitegura n'u Rwanda burumva bari barumva hari ya match Mache igomba kuzaba byanze bikunda. Ndikubwira ko nta kundi kuntu bizarangira bizarangira ariko u Rwanda barwumvishe yuko surtout karagatsiko ko ibintu bakora atari byo. Ibyo ujyeho wumva toujours rira bien qui rira les derniers. Ariko magingwe Congo est allé se préparer na nenge moko et ko pesa réponse exa na M23 na RDF. O bazuluka bakomuna yango tangu ya ngoyo bamiyebe na deja ki marambo si échangé. Babi minye. Bumbe yuko. Bwabo tesi barba fiti. Kaka menyero barba fiti. Kuku shotora banu bakajara gite. Yabi indi mubaraka vuga ati ngo tukafata indege tukagenda. Tukinjira uko dushaka. Bira byose bwana François kubona ngo M23 iri kwideplasa ngiye handi igiye gukora ibingi bivuye mu bunagana. Et juste travisi tous ibyo bari gukora turagiye on va les laisser faire jusqu'à ce que la décision soit prise au moment opportun yo kugira ngo uwo mukino urangire kandi cyo nakubwira bwana François nuko Congo Kinshasa s'y prépare pour habwo tuzongera kwemera yuko uriya mugabo akomeza gufata abantu ibicucu akomeza kwicwa abaturage akomeza kwicwa abantu badafite n'icyo bahuriye na biriya bintu byose intambara ya moko ntabwo tushaka nanone muri karakarere kandi irantambara izarangira n'uwayizanye uko yaje aho yaturutse ni naho izasubira ndumva ariko nasubiza ikibazo cyawe ariko waramwumvishije avuga ngo ngibyo yibomborana babamvuze ngo nanwe babavuze ndimo ndibaza ikintu kimwe Kagame yamaritse hagati yica ariko kukamanura biza bizamusaba guhaguruka yizeye baringa ya teye kimwe abanyarwanda ngo ni igihangange yarazi ko gomazo ayifata rwose nkugiye mu bukwe
uko byumvikana ya vere ya imwemereye nta kibazo n'izindi gahunda zindi tutazi mu miji itandukanye buriya bizagutangaza cyane kuko buriya nimba agiye kumagaramirwa arimo arashaka kugira ngo ahabona harimo hamugora hasubize ariko ahindura intambara none ibe nka rebe ibe akore uburyo bwa kinyeshyamba aho azajya kwisha udugrupe tw'abantu bake bake ariko nta dukibaza tuti ashikwa n'ubusa abakombata nabo barahari mu mavirage hose nimo ndabona arimo ashaka gukina ikarita yo kubayinga time no kwerekana ko ngo mu 23 ifite ubushake ariko mu by'ukuri Kagame turamuzi ibyarimo birimo ahubwo navuga ngo utekereza iki ku ibara y'abasirikare mu Rwanda barabajenerali barabakoloneli ba majoro barimo kubona uburyo Kongo irimo kwiprepara bari mu ntambara itari justifiye itari na ngombwa ubatekerezaho iki Kagame tumushyire ku ruhande tuvuge ko afite ikibazo bari abandi bo ni iki kibazo bafite ku buryo batabona ibigiye ku Bwana François abasirikare b'abanyarwanda bazi exactement ce qui se passe barabizi kandi bari kubona ukuntu ibintu biri kugenda byevolue kandi bazi neza ukuntu bizanarangira ikibazo bajije ikibazo gikomeye ubwabo bizarangira gute ubwabo ntabwo ari ikibazo cyangwa in question se poser c'est de savoir comment ça va se terminer bari abantu bari kuza bari kurwana bakagira bakaba recruiter baka defender ikintu dashobora no kudefenda bwana François barabizi barabizi ko Congo iri ku constituer une force militaire ya rurangiza bamaze mu myaka 30 bari byo bakora donc barabyumva bari kubibona ira yose ni mikino ngo turimo turavuga utumuti wa kinyarwanda muvuye mu muti wa kinyarwanda mwari mu muti w'abanyamerika wabongereza w'abadage umugeze mu muti wa kinyarwanda babahe n'umuti w'abafaransa hubu Felix ni wavuze ngo il se croit comme un faiseur de guerre niko nibyo nakubwira c'est un enfant gâté c'est un enfant gâté nibyo avuga wumva ko ari gâté but for how long ntabwo bazakomeza toujours kumuha ibyo bamuha ejo bundi numvise M23 iri kuvuga iti ngo ntabwo bafite amafaranga yo ku hiring abacancuro ariko icyo uwo mujournaliste yibagiye kubabaza nuko iyo myaka yose bamaze barwana amafaranga yo kugura izo ntwaro n'amasasu imbunda bayavana he aho bari hari na kivare biriri impungure mu nkame ya bayavana he kandi tuzi ikintu ibintu bihenda ukuntu amasasu n'intwaro bihenda icyo kikaba ari cyamere cyakabiri bakaba bari dans une zone enclave ibyo bikoresho bibageraho gute kugira ngo batene iyo myaka yose bari kurwana na in force gouvernementale ibikoresho byabo bica hehe biva hehe amafaranga bakoresha ava hehe ariko ibyo bibazo uwo mujournaliste ntabwo yigeze bibaza kubeshya ko badashobora gukoresha abacancuro bakava ko ari ikibazo cy'amafaranga amafaranga se y'ibyo bikoresho bayavana he ariko nta ntambara idashira
burira bugacye M23 izi difficulté igiye kugira kandi difficulté za M23 ni difficulté za RDF nta nambara irangira itagize négociation intambara izaba hawa cessez le feu kandi bavuga yuko ibi bintu ntago bizongera kuba pour que ça arrive il faut toujours un gagnant kandi Congo iri kwiprepara pour être le gagnant ariko nakubaza abantu bashoboye guhagarika umurindi wa RDF yari batuteye batunguye byumvikana n'ibikoresho kubera mbarigo n'ibiki byose memu n'ibyitso byari birimo ukabona aho bigeze uyu munsi wa none hafi umwaka ukaba ugiye gushira nkeka ko timing y'ibi bintu ije haturukabona ko ije ikurikira itangazo rya America State Department aho bavuga bati Kagame na RDF muve muri Congo none ukabona batangiye gusupplyinga ibyo bikoresho bigezweho kabisa ubundi hari ahantu ibyumba bwira ngo umugeni ari hafi umugeni bari hafi kumusohora ubukwe arusi iri hafi iri hafi kuba ikigaragara turimo turibaza ngo ninde uzamwegukana uwo mugeni ako tukibaza ngo izi ntambara Kagame agiye gushoramo akarere agiye gushoramo abanyarwanda mu nyungu ziwe ejo namubonye arimo akinisha umwuzukuru n'umugore we n'umukobwa we yicaye hari ubona ko ari confused noneho nibuka cyagiye ubwo watara bafataga Laurent Gbagbo wabo bamusanga aho yari bari baragiye kwisha muri Susoro ubona ukuntu umugore nawe yari ameze na Gbagbo igihe wagwaga hejuru ejo nabonye kavidewo kiriho gasirikira kerekana ngo Kagame ngo arimo akinisha umwuzukuru umugore we nawe amuteruye umukobwa yicaye ari kubona ko nawe birimo kumusiga urabibona ko uriya mukobwa ntago ari muri mode nta kuntu grandpa barimo akinisha umwana ukabona ko umukobwa ntigeze anakebuka ngo arebe ibyo mama wiwe na se barimo gukorera umwana bikwereka ko umwana rwo harimo ikintu urabona ko nabo z'intambara za se zitabajyana muri mudi y'umuryango nkurikije iriya foto ukuntu wayibonye n'ibiki byose umuntu uri gukinisha umwuzukuru ariko yica abuzukuru b'abandi hakurya y'umupaka iki ni ikintu gikomeye cyane Gana François yo uragan iri kuza ntago ubukifite meme attitude nka mbere iyo igihugu muturanye kingana nka Kongo kikavuga ko kiri kwitegura intambara n'u Rwanda urumva mu Rwanda arinde waryama agasinzira ngo aya maso abiri u Rwanda ikibazo gifite nuko ni igihugu cyazagamo abaturiste bibuke ya visit Rwanda kandi abaturiste benshi bajyaga he Rubavu na Musanze nizo ntuza ziri hafi ya navuga le centre yaho intambara iri ni ukuvuga ko business zose umuntu wari wose ushaka kujya aho hantu arabanza akibaza ati se ngo hariya si hafi y'umuriro aho uri kwaka mu minsi iri kuza dans quelques mois à venir nta mutekano uzaba uri muri karakarere nta mutekano wigeze uba
muri kara karere kuba Paul Kagame yatera nanone Kongo ire ni ndi forme ya invasion ya Kongo ka Kagame yakoze a travers le M23. Donc urumva ko akugatsiko niko ka beneficia iyo man ya tourisme yo muri karere urumva ko ntago bashobora kuba bari à l'aise ariko ils ont rendu mal à l'aise le Congo pendant très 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 longtemps kan ntabwo bari gushaka kubyumva yuko bagomba guhagara mais le Congo a le droit de se défendre et le fera. Et le Congo est en train de se donner tous les moyens possibles pour y arriver. Donc, nta muntu uyu munsi mu Rwanda ushobora kuvuga ati ngo ari très à l'aise ngo arumva ari mu munezero. Peut-être bari muri umutekano relative, insécurité relative. But for how long? Ntabwo ushobora guhinga amasaka. Uzasarura ibigori. Iyo uzana umutekano mukeya, iyo uzana intambara, ntacyo uzasarura. Bwana France tumaze imyaka myinshi dukora ko dushoboye kugira ngo muri kara karere umutekano umubano ubumwe ubwumvikane bugaruke muri kara karere ariko reba ibyo biri gutanga kubera iki kubera umuntu ushaka kugira ngo akomeze arye agire ariko kuva aho yaririye n'ibiro ntago bibona bwa François nta muntu ushobora uyu munsi kuryama ngo asinzire n'amaso ko ari abiri mu Rwanda kandi azi ko hari ikintu kiri kuvugutwa muri Congo ntabwo ari ibintu umunyarwanda wabimuhisha uyu munsi ntabwo bimuhisha uyu munsi ariko wagumye abatera ikinya ngo yibitseho nyine ngo arimo aravuguta ngo arimo aravuguta ariko arimo aravuguta za siko zija ku butaka bw'u Rwanda aravuguta ibikoresho indege z'intambara zikomeye z'ibimene ibikoresho hariya kuri Goma binakwereka ko rwose abakongomani bafite confidence kuza kubishyira mu marembo y'u Rwanda hari icyo bishatse kuvuga niho nanakubaje utansubije iriya confidence bemo arayivana he ibikoresho wabiza ni Goma nuwe mutekano bizeye aho na zasuko hari giye ziharara hari ikintu bicatse kuvuga biri over confidence niko nzabyita gutera ni mpungenge bari abanyarwanda babishyirwa barimo kuvuga utumuti confidence uri kuvuga nuko bakeka yuko Perezida Felix Tshisekedi béton armé bakeka yuko ari continuité ya Joseph Kabila reka ngo urugero rwo muri Tigre uni harimo circuit Tigre Kigali harimo circuit rebya Tigre ho bigeze na bari bihaye confidence bari bihaye ibintu bagire reba tigre nyende kubwira ko u Rwanda ni tigre ya kabiri se waruzi ko ubundi Kagame yabikaga ibikoresho bikomeye cyane muri Ethiopia ntabwo nshaka kujya muri zo detail nakubwiye ko ari connection
bashaka kubyumva babyumve ni connection ariko sore ya Tigre ni ya Kigali ndimo nimwe bwose bwana François icyo la différence nuko Addis Abeba s'est exprimé directement aho Congo kiri kwezita un peu kubera ko ni igihugu cyari kimaze imyaka myinshi kiri mise à terre par rapport ya force bari bakeneye kugira ba defende territoire yabo kandi ikibazo muri est kiba kiri beaucoup plus complexe que muri Tigre ariko bikaba biri gukemurwa niba u Rwanda iyo confident uri kuvuga bakiyifite no wanyumvise nabi wanyumvise nabi navugaga nti kuba uyu musadu urimo kuza wa FARDC barimo kuzana hano kuri goma mu marembo ya Kigali hari ikintu cya confidence abakongomani bafite kuba babizana hari igoma aho ndakumvishe noneho neza neza rwose d'abord merci pour la précision no kure cadre d'abord il faut kumenya yuko Congo ntabishaje guhubuka ntagashaka guhubuka force yayo imaze kwimenya umwanzi yabaye determiné uburyo bwo gushira ane hors d'état de nuire uyu mwanzi imaze kumenyekana kandi ibikoresho byangombwa kugira ngo bibe mise en application pourquoi donc ibyo bintu byose rero biri gukonstruiza confidence gouvernement Kinshasa ifite burya iyo uje kwa muganga uzabirebe iyo urwaye ukaje kwa muganga akabona atari kubona indwara urwaye aba 13 ki ati ngukuma ibi byose ntawe turi kubona kuma ariko yamenye indwara urwaye aravuga ati ngo on va faire ça ubona ari kalma ntabwo yongera kuyajita niyo comportement ya Congo y'uyu munsi Congo ifite iri ku réunissa les outils les moyens les possibilités nécessaires zo kugira ngo irandwara bayivure contrairement uri rukuvuga tare kuvuguta umuti atari umuti ari kuvuguta ahubwo ari uburozi abandi barimo baritegura kugera barwane n'indwara nuko nabwo gusubiza bwana François murakoze cyane ngenda nabona rwose n'umwanya twari twihaye iyi ni inkuru itazashira tuzagenda tugarukaho umunsi ku munsi niyo mpamvu tutazajya dufata umwanya muremure cyane igihe cyose hari amakuru yongera inyongera tutajya tuza dufata umwanya nagira ngo rwose ufate umwanya wo gusoza ugira icyo ubwira baba bakongomani ndetse ugira n'icyo ubwira abo banyarwanda batewe ikinya ngo Kagame aravuguta umuti ariko mu by'ukuri tureba kure tukareba mu madarubindi mu bidarubindi binini twavuga ngo umugabo ntacyo yibitseho uretse ubwiyahuzi kandi iriya mvugo ye irimo n'ubwoba bwana François murakoze njyewe mfite message ku banyarwanda yaba abasirikare cyangwa abasivili nta kintu kiryuha kurusha amahoro nta kintu kiryuha kurusha amahoro nta kintu kiryuha kurusha umubano mwiza nta kintu kiryuha kurusha urukundo iyo umuntu ari kurwanira ibyo bintu peu importe aho les ennemis bari guturuka
imyaka baba bamaze bakura ibibi uba invincible. Abanyarwanda bashyira ubwenge ku gihe babone ibintu ukuntu biri kugenda byevuliwa. Umuntu usigaye babeshya ati ngo nongo ndi kuvura ubutu umuti wa Kinyarwanda. Oh la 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 la. Urageze mu marembera. Ati nyibutsa umuntu bita Kadafi, Kadafati zirambeba ndanze kurura muri Tripoli mu masaha make cyane. Uriya c'est un produit fini périmé. Arimo arasista kuri phase finale ye yabura ubugome bwose yazanye muri karakarere. Intambara muri Kongo yaramunaniye. Iyo bikunaniye ntushake gushiramo kwisasira ngo uzana intambara ya moko nkuko wari usanzwe ubizana. Abatutsi bo muri Kongo nta kintu bagusabye. Niyo bagusaba ntago bagusaba intambara. Abatutsi bari mu Kongo bari bafite ubutaka bwabo, bafite inka zabo, bafite ibiki byose bibera aho ngaho bari mu mutekano, ntago ari byo bintu zabaho. Dore n'abanyamurenge baje bakagufasha dore ibyo bakoze. Birero abanyamasisi nimujye muri uwo mutego, nimukomeze ubwo bugoryi, murebe ku byabaye ku bandi, murebe ibintu biri kuba ubu ngubu. Y'abanyamasisi ndabasabye yuko ntagire na support nimwe mwa kuri M23 kimwe n'abanyarucuru abanyajomba na hariya bwisha hose. Ndabasaba yuko ntagire umuntu wiyangaja mu ntambara nimwe, ahubwo muyangaje mu buryo amahoro ashobora kugaruka muri karakarere. Ikindi nanone masaba abanyarwanda, ibi byose Kagame ari gukora ni ahantu bizageza umunyarwanda kugira ngo agire amahoro muri karakarere. Barimo barababishya intambara abanyekongo bagiye kuyirangiza, kandi Kagame azafata utwe nagira igihe agende ajye ahandi mu handi mahanga ajye kwiberayo, ariko twe abaturage dusigare turi mu bibazo. Niyo mpamvu tugomba gushyira ubwenge ku gihe, ahubwo tugashyira hamwe kugira ngo umutekano, urukundo n'umubano mwiza ugaruke muri karakarere. Murakoze bwana François. Murakoze bwana Jacques Balak. Ni iby'agaciro rwose. Nanjye nasoza nongera kubwira abo bantu bose bari inyuma y'izi ntambara za Kagame, nongera kugaya buri gihe iyo mbonye umwanya ndavuga nti baba generali barahiriye kuzarinda ubusugire bw'igihugu no kukirinda ibibazo, baba koloneli, baba depute, baba ministre, baba senateri, igihugu mugitwaye mu ntambara. Ariko nyuma y'ibi byose dufitanye urubanza, tuzabita ibigwari. Umuryango nyarwanda uzagira icyo ubabaza kubera ko mwabaye ibigwari, mutashoboye kubuza Kagame gushora igihugu mwizi ntambara ziri mu nyungu ziwe n'abamatsi bihugu. Aba nakongera kugaya izo ntore aho ziri hanze, navuga ngo zituramye kubera ko ntacyo bafite cyo kuvuga. Baraho ngaho bose barekereje ngo arimo aravuga utumuti ku muti w'ubugome. Nababwira ngo niba mutegereje ubwo bugome bwa Kagame, ntabyo muzabona. Iriya ngoma igiye gusenyuka muyireba, kandi muzakorwa n'ikimwaro kubera ko bamwe muri mwe hari ibyo muzabazwa ku mwara bafatanya cyaha mu migambi mibisha ya Kagame na Krik agatsiko bakorana mu koreka no guteza intambara mu karere, kandi ataretse n'u Rwanda, kuko ziriya ntambara zihombye abanyarwanda, zikica abana b'abanyarwanda, kugira ngo Kagame agere ku nyungu ze ekonomike mu gihugu cya Congo. Nkuko bisanzwe rero, mwari kumwe nanjye François mutuye mungu, nongere nshimire bwana Jacques Barat, twari turi kumwe ibiganiro bya radio y'umwe na Kadashira naho ubutaha. Murakoze.
Thank you.